Ariko se basi kuzi ko tutabanye nabi, wamudusabiye basi byibuze akabana na Derek? Amana data, ibaze umwana mwanze kumushyigikira mbere hose, muramukimbiza, muramwirukana, mwanga kumushyigikira we na Derek ngo bikundanire, murabashwanisha, afata umwanzuro wo kureka Derek, none mumaje kuvumbura yuko umwana yifitiye uduceri twe. Basi ndemera mve no mu cyumba nararagamo, ariko basi umbabarire ubimwumvishe. Ngo iki? Uriya mwana yanyuze muri byinshi ku buryo aka kanya nta kintu naza amubwira pe. We ubwiwe ku giti cye niwe uzahitamo icyo gukora. Ariko se wagiye wumvikana ko n'ubundi ayo mafaranga nituyabona tuzayasangira? Ufite ikihe kibazo? Ntabwo, mana y'isi n'ijuru, mva nkubwize ukuri wa mugore we, njye nta mafaranga ngikeneye. Dina mwamwishe rubi, mwaramutacarinze, mwaramucunaguje, mwaramututse, mwaragize mute, mwarajugunye, uboshye muba muri kujugunya mu kimoteri. Reka mbanze mbabaze, ubundi urabona uriya mwana yakuraho umutima wo kubabarira? Niyo yaba ameze gute, yawukuraho uwo mutima? Ariko gerageza basi ubimwumvishe. Sha mwana, nanjye ari ngiye sinababarira kabisa. Washyigikiye Derek na Maya bagasezerana, ko ari byo mwari mwashyomotsemo cyane. Ahubwo Maya ndongera kumusanga muri kiriya cyumba, ndamuha nyina. Ejo bundi Maya mwari muri kumufata nk'umwamikazi, none mumenye ko nta giceri, mutangiye kujugunya induba. None se ubwo ngubwo amaherezo yanyu ni ayahe, mama? Umva yewe, uyu nawe. Oh. Kandi ibyo ngira ngo dupange. Uwo muntu, yemwe, uwo muntu, yo mama. We ntubizi igihe cyose nakwihanganiye hano muri iyi nzu? Nkugira ute? Ariko wa mana, oya, nabyo kunyihanganira, ahubwo ni njyewe uri kubihanganira, kubera yuko mbishatse inzu nayigura, kebo nayigura, amafaranga ndi nayo, nta kibazo cy'inzara mfite. Ni njyewe ahubwo uri kubihanganira. Ahubwo mva mwana, mva nkubwire, twaganira ibintu byinshi nibagirwa kukubwira message Dina yampaye. Eh, Dina yaguhaye? Uzi message iyo ari yose? Ntega amatwi. Yambwiye ko mugomba gusohoka muri iyi nzu kuko yamaze kuyishyura. Ngo iki? Ngo iki? Ngo iki? Ubwo si ibyo bintu Dina yabidukora, azi n'ukuntu yaje muri uru rugo tukamuha akazi tumwishimiye? Akebo kagiye wamugarura. Oya. Message ariyo, ahubwo mureke gutinda musohoke. Inosa. Inosa ari kuri umuhamagara kuko we yagiye kare. Ngo iki? Ajya he? Ahubwo ni wowe uri kubura. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Ese basi wagerageje ukibuka ko ndi mukuru wawe? Mukuru wanjye, mukuru wanjye wankoze ibibi byose bibaho. Play with me like cats and a string. You don't understand. Erega Dina, iyo menya ko ari wowe ntabwo nari gukora biriya byose, kandi nawe urabizi. Ese bwo twaba tutavukana, ntibiriya wagakoreye ikiremwamuntu? Erega Dina, nagusabye imbabazi, nta kindi kintu kibi nari ngamije. Ako se hari ibintu byinshi nabasabaga uretse kundeka nkihigira ubuzima? Basi ibuka ko ndi mukuru wawe. Ubu koko birakwiye ko mfukama hano gutya? Ukwiye ibirenze ibyo uri kubona. Njyewe sinagukora nk'ibyo wankoreye. Guhera uyu munsi si uri mukuru wanjye, nanjye sindi murumuna wawe. Icyo nagusabaga, we na bagenzi bawe, mufate ibyanyu byose munsohokere mu nzu mugende. Ese basi wakihanganye ugatekereza kabiri? Uri kumva ibyo ndi kuvuga? Najyaga ntekereza ko mfite mukuru wanjye, nkakora cyane kugira ngo tuzahure byibura hari icyo nigejejeho. None reba. Ariko n'ubundi ndi hano nka mukuru wawe, kandi na Derek arahari. Wambabariye ko kukanyuma? Hoya, ntabwo ariko bikimeze. Ubu mari nkanjye njyenyine, njye ku giti cyanjye, nta wundi muntu mfite wo kwizera. None se ubu koko bya nyabyo ngende? Ahubwo watinze. Babwire mufate ibintu byose musohoke, mbone murenga nta n'isoni. Si ubu koko mwatubabariye koko? Genda. Sohoka. Oya, igihe cyo gusaba imbabazi cyararangiye. Ah, ah. Waciye inkoni zamba. Nimugende, nimugende, gezayo. Inkoni zamba ukabyara. Igihe cyo gusaba imbabazi Ariko reka manze cyararangiye. nivuganire na Dina wenda. Uvugana iki nawe Dina? Ntacyo. Wibagize. Yibagize ibintu byose byabaye. Ukuri kw'Imana, turakwinginze, turakwinginze Mugende. Nta kintu nshaka Nta kugusiga. mutima mu urabizi ndagukunda. Na mukuru wanjye ndamukimbije, wowe urabona Mugende nimubona. Dina, please, I beg you. Birahagije. Please. Mugende. Urabizi rati Genda. naragukunda. Si ubu koko wambabariye ko? Haguruka mugende, haguruka mugende, nta bintu Basi nshaka reka kumva. Ko mutagenda ariko, ko mudahaguruka? Basi njye niyo utambabarira. Ko mutagenda? Mukuru wawe koko, na mukuru wawe. Mukuru wanjye ibyankoreye ntabwo wabirebaga. Mutagenda, Musohoke. Muhaguruke. Mugende. Kubabarira ni uko. Mugende, mugende amaguru. Mbere mwahesha. Sinajyaga nguha inyama, sinajyaga nguha inyama, nkaguha utuntu twose. Ase ko cyambaye gutyo, bita ko cyambaye gutyo. Mabuja, tuza, uretse gato ndaje nemi cyangwa mu kanya. Chéri. Mutagenda. Ndakwiyamye nawe, reka. Muhaguruke mugende, muhaguruke mugende, mwe mugende. Muriya Mugende. mande. Oya, nako ntabwo nakwiyamye. Muhaguruke mugende, utubwire. mugende. Ndakwinginze, mukuru wawe koko nawe tujyane, uzi ko nta nama yo kuba dufite. Mujyane. Mugende. Watubabariye. Waciye inkoni zamba. Se ko Ibyo mutagenda? mwakora byose sinabababarira. Akebo kagiye mugarura. Ese hanyuma ndashaka kugushimira nawe ko warambaye hafi mwa biriya bihe twanyuranyemo. Ndashaka kuguha gift. Gift imeze ite? Nshaka kukwandikaho bino bintu byose. Mabuja. Kuko njyewe sinashobora kuba mu bintu ntaruhiye, never. Ubu koko none se urasigarana iki? Njyewe ni impano nguhaye nk'umuntu wanyeretse urukundo. None se wowe biragenda gute? Nakubwiye ko ntashobora kuba mu bintu ntaruhiye. None se Dina, njyewe? Wowe iki? Twe turacyari abakozi, nta mpamvu yo kuba mu bintu tutaruhiye. Ngo? Ibyo mvuze ni ibyo ngibyo, wabyumvishe. None se Dina, ushatse kuvuga yuko tuvira mwaho? Turacyari abakozi. Ayiwe, nari nzi ko mbaye ivuye. Umva, niba uri mushiki we, niba utari mushiki we, ntabwo mbyitayeho. Genda utabare musaza wawe Derek, umukize uriya mukobwa ngo ni shitani nirinda. Mbabarira, ndakwinginze, byikorere basi. Wiki? Ibintu uri kuvuga biri sérieux? Uri musaza wanjye, amaraso yanjye. Urandi kugukinisha, biri sérieux cyane. Nsobanurira. Umva, mutanamuneza bifata. Nsobanurira ariko. Mutanamuneza. Mana yo mu ijuru, noneho ibi ngibi ni ibiki? Rasa ku ntego, umbwire icyakuzanye muri uru rugo mbere y'uko nzakuniga njyewe ubwanjye n'amaboko yanjye. Ariko se warakajwe n'iki none? Nta soni, wowe uri snitch. Ariko Sari, noneho wabaye iki? Ko najya nganira nawe, ko ndi kuza ukanyakiriza amagambo mabi, bite? Ahubwo winjiye yarambwiye ngo nze nkwitaba, uranshaka, wambwira icyo unshakira. Umva rero ngusobanurire: niba waraje mu muryango wanjye uwufiteho game yawe bwite ku mutwe wawe, ntabwo bizagukundira. Njyewe ubwanjye nzihanganira nawe. Ngiye ndumva ukomeje kunshanga cyane pe. Ahubwo wowe reka tuganire utuje, unsobanurire ni ibiki bijya mbere. Nibyo ngira ngo nsobanurire nyine. Urumva ngo uricishwa ku ruhande. Njye ntabwo nzi ibijya mbere. Nese tuvugana iki njye nawe hano? Nari nzi ko uri marayika, nari nzi ko utabasha no kwica n'urushishi. Ni wowe uri inyuma y'ibi byose. Ibiki se? Mva nkubaze: ubundi musaza wanjye uramushaka hehe? Umufiteho iyihe gahunda? Wuhe se? Ako se madamu, unyuzemo urushyi nibwo urubashe kunyumva? Ariko noneho. Njye reka nkusobanurire: ndi hano muri uru rugo kubera ko nkundana na Inosa. Ibyo bya Derek uri kumbwira, so ntabwo mbizi. Wigize marayika. Ntabyo nzi, please. Ahubwo ubu ngubu njye ndi kwibaza ikintu wabaye gitumye umpamagaza hano mbaza Derek. So ntabwo ndi kwibaza ni iki cyabaye. Ubundi wazanywe na Inosa muri ruriya rugo cyangwa hari indi gahunda? Yego, ngiye nkundana na Inosa. Hari ikintu rero buriya utazi: abantu benshi bagiye baza muri uru rugo bafite ikibazanye kugira ngo badushyire hasi, bagiye batabigezeho. Hari n'abagiye aho nashatse kuvuga. Aba ariko si njyewe. Bityo rero ushatse wakuramo akawe karenge. Ariko se uri kumva ndi busobanukirwe gute ibintu uri kumbwira utabanje gutuza ngo nsobanure neza ibintu uri kumbaza? Njye ntabwo ndi kumenya ngo biri kuvayo, biri kujyayo. Umpishe ntumpishe, nimbimenya ni gutya. Umva nkubwire Linda, ndashaka ubucuti bwawe na Aline buhagarara nonaha. Ariko njye ibintu uri kumbwira ntabwo Ngo mbisobanukiwe. Ntabyo uzi? Nta n'ibyo nzi pe. Se kubikora. Oya, ndabikora, ndabikora, ndabikora. Kare kose se ndashaka yuko ubwira Aline utwite inda ya Derike. Hanyuma se reka nkubaze: umuntu uri guhiga wowe na Maya, uri kumuhigira iki? Umuntu ndi guhiga? Reka sha. Njye se ninde ndi guhiga? Iryo jambo ni ubwa mbere mu gutwi kwawe? Ni ubwa mbere pe. Njye mba nibereye ahangaha. Ufitanye nawe ikibazo? Habe n'uyu n'umwe. Ari rega wica ku ruhande, bambwiye ko iyo umuntu yinjiye iwanyu uba ushaka amatika adahari kugira ngo ahasohoke, ariko ronge wanyibeshyeho, sindi muri abo ngabo. Amateka adahari? Ariko se buri muntu wese aza muri uru rugo yiyorobetse, yigize inama y'Imana, eh? Ariko hacaho iminsi nkabona yigize Satani, inzoka. Nizere ko nawe udashaka ko njye nawe dukina iyo mikino muri iyi nzu. Ariko njye sinkutiye. Ngwiki? N'uwabikubwiye umubwiye ko yanyibeshyeho. Ntago uninya? Ntago nkutinya, kandi ikindi ndeba nta n'inyama y'ubwoba ngira muri njye. Neza neza, noneho unyeretse wa mwenda wawe w'imbere. Sinkutinya pe. Kabisa, ariko ye. Kandi ikindi, niba washakaga kumenya umuntu ndi guhiga, bamwita Amanda. Yashatse kunyivangira muri deal ndimo. Rero nawe udashaka kunyitambika, udashaka kumvangira, nawe nahita nkurangiza. Ariko abadashinga ntibabyina koko. Uvuze ngo iki? Ushobora kuba utanzi, ariko umuntu unyitambitse uwo ari we wese, uko waba ungana kose, ntabwo wanyicira imipangu mfite. Kandi ikindi, ruriya rugo naruzanwemo na Inosa. Rero njye sinumva uburyo washyushye uri gushaka kumenya ikintu cyanzanye ahangaha. Musaza wanjye warushye Inosa, ubu rero urumva kabisa wakamejeje. Mba rero nkugire inama: ushatse waba uhunga hakiri kare, kuko ubu ngubu udekaraye intambara hagati yanjye nawe, kandi sinjya ntsindwa, mpora ndi power. Ko niteguye muri izo Yego, ntambara. Ariko waribonye kweri. Ese urabona wangira ute mada? Umva nkubwi. Nkoraho gato se akabebe ka Derike kanyeganyega turebe. Ngo uvuze ngo iki? Ibeshye nkoreho akabebe ka Derike kanyeganyega. Erega mada, ntago ari wowe wenyine uzi gukina udukino gusa, nanjye ndabizi. Kandi noneho ikirushijeho, njye mbarenzeho. Ibyo bintu Derike arabizi? Ahubwo we niba uri umuhanga ugenda ubimubwira. Ubwo si ibyo urumva ari ibintu byo guhisha? Ngomba kubimubwira nkanamubaza impamvu yaje gutera agakobwa nkawe inda. Niba Nta uri soni. umuhanga ugenda ubimubwire. Rega wembitse amabanga yawe menshi cyane. Ayahe mabanga? Wowe tumenyanye ejo bundi. Ubu siyobewe ko ari wowe wishe mama wa Dina? Niba udashaka intambara rero, gira gutya funga umunwa wawe. Ngagenda uvuge turebe. Umunsi uzasohora ijambo muri ako kanwa kawe ukagenda ukavuga ko ntwite atari njye ubyivugiye, niwe munsi wa mbere n'uwa nyuma uzaba uri hano muri iki gihugu widegembya, utaragera muri gereza. Yesu we! Ubuse kuko Maya arabizi ko uriya mukobwa azi ko nishe mama wabo? Mana we! Yesu we! Inosa. Karame, karame. Noneho biturangiriyeho. Ah, ibikize kandi noneho? Wakwizera ko Dina afite umugabo? Ntumbwire yuko watunguwe sha, nkuko nanjye ejo natunguwe abimbwira. Ejo yarabimbwiye, umusatsi umva ku mutwe, ndumirwa. Banza ugorore imvugo yawe. Njyewe nitwa Ikirezi Diane, ndi umugore w'umugabo, ndubatse. Rero ibyo bya murumuna wawe Derek No, no, no. ntabwo mbyitayeho. Uri umugore w'umugabo, urubatse? Ya. Uba ushatse kuvuga ko igihe cyose tumaze turwanya urukundo rwawe na Derek, nawe ukimaze uri umugore w'umugabo? Ya. Urashaka kumbwira ko wari ubizi se ko afite umugabo nawe? Yewe, ejo naganiriye na Dina, naramuzanye turaganira, mubaza buri kamwe, shaka yuko wenda twahuza njye nawe tukaba twakorana. Nibwo yaje kumbwira yuko afite umugabo, ndumirwa. Igihari ni uko Dina afite umugabo kandi twese turamuzi. Ngo wowe nande se? Nakubwiye ngo umugabo wa Dina twese turamuzi. Ariko rero Maya, nawe rwose kamubwiza ukuri, uyu urancangacanga ukambuzabuza neza pe, nkaburirayo. Wowe urambwira ngo umugabo wa Dina turaziranye, ngo turamuzi twese. Urabizi njye nkubwiye ko nabimenye ejo, nawe bimenye uyu munsi. Ubwo mugabo nibwo tumuzi gute? Uhera uvuga yuko tumuzi nka famille. Utinye ko Dina yanyicaje. Otyo? Arambwira ngo ibintu byose agiye kubivamo byo kwihorera. Si wumva se sha? Si wumva? Ibaze ko Dina yamamagaye nkajya iwe. Hari ikindi kibyihishe inyuma. Tumaze kuganira gutya, nzi ko ibintu byose yabivuyemo, aduhaye amahoro, ngiye kubona mbona umugabo waraje. Umugabo we mwaranahuye mbese ubwo? Murebye neza nsanga ni wa mugabo Aline yatumye kwica mama. Ngo? Uramenya utankura umutima. Urabizi biriya bintu tubiziranye waba uwa batatu. Uzi neza yuko uriya mugabo njye ubwanjye namwibwiriyeho ko agomba kuburirwa irengero ku rwego rwo atazongera kugaragara na rimwe. None urimo uranyumvisha ukuntu yaba ari inaha. Ari inaha? Ntabwo ari inaha, ahubwo niwe mugabo wa Dina. Ariko ni inzozi, ntabwo Ni mbyumva. inzozi. Ubu nari nishimye, numva ko ngiye kwiberaho neza, nta stress mfite. Ngaho noneho ibaze Dina namenya yuko umugabo babana mu nzu ari we wishe mama. Ibyo bintu ndumva ntarabyakira muri jyewe. Ibaze nawe icyo kintu ukuntu kiremereye. Ahubwo si ikintu nibaza ni kimwe: umugabo wa Dina yaba azi neza yuko Dina afite mu nzu nk'umugore we ari we yiciye nyina? Abibwirwa n'iki se? Ni njye wabimubwiye ejo byose. Icyo nzi neza ni uko twaganiriye tukumvikana ko azaceceka, ntabwire Dina ko ari we wishe nyina. Ariko ugiye ko nawe ari nyoko. None uri kubinyibutsa ko ari mama wanjye? Ako ni agapfundo gapfunditse ahantu. Ariko uribuka ko mujya gupanga kwica mama wawe narababuriye, ndabwira ati ibintu by'ingengeseri mureke kubyinjiramo cyane byo kwica nyoko. None aha tuvugana murashega, muranga ngo murashaka amafaranga. Sayizi tuvugana ibintu byose bibaye rudobi, bipfuye n'amafaranga atanabonetse, n'umubyeyi yarapfuye. Narabinginze, mbereka impande n'impande, muranga. Ngaho mbwira ibi noneho, ahantu biruze kugana biragana he? Inosa, nakoze byinshi, nakoze ibintu byinshi wowe utabasha no kumenya kubera iriya mitungo. None iri he? Nintayibona nzemera nice n'umuvandimwe wanjye, ariko iriya mitungo ijye mu biganza byanjye. Ariko kuba usaba uruta buri wagumanye utwo ufite, ukareka kongera andi maraso ya Utangiye mwene nyoko. kungira inama se? Fata amaraso ya nyoko urunzaho, ushyireho aya mwene nyoko. Waha wafatiye aho bigeze, wa mukobwa w'inama nshyashya. Sayizi tuvuga nakubwira, jyewe ndabona ibintu byahinduye isura. Si ubona uriya mushiki wanjye ureba uriya murimo kwikurungwa muri byose, akwereka ko muri kumwe? Amafaranga natamara kuboneka ngo uyabone gutya, shata kujugunye ngaha kahayo ka rugo, arakunaze. Ndamuzi uriya, turavukana. Ariko ubona Maya ndinjiji? Icyo nzi neza ni uko uzashaka kumvamo wese, nitaye ngo ni inshuti yanjye. Nitaye ngo dupfana iki wese, nzagerageza kumukura ku isi, kuko nta muntu n'uyu n'umwe uzampagarika mu mipangu yanjye. Rero ndumva warariye karungu. Maya, rero reka nkubwire sha, ibintu byanjye birananiye, nkubwize n'ukuri pe. Namaze gufata plan, noneho hageretseho n'ibi ngibi nabyo menye aha yuko ntagomba kuguma kwijandika mu bintu byanyu. Twibukiranye neza, urabizi nifitiye umwana w'umukobwa. Sese tuvugana twamaze kumvikana ku bana, uzi ko mfite umugore mushyashya, uzi ibyo uwa mbere yankoreye. Ubu rero mfite umwanya wo kwita ku mugore wanjye, kuko mu buzima bwe nawe nabonye nta kintu atwaye n'inama y'Imana mu buryo bushoboka. Rero sha, munkure mu byanyu, mubage mwifashe. Ibyo nakoze narabikoze, amafuti narayakoze, ntacyo ntakoze zidashoboka kuri zitarangeze imbere. Still rero ubwo mukomeze mwirwarize. Ubu rero uraho ngo wabonye umugore Rinda uriya? Sha, umugore mwiza cyane. Sha Inosa, nkuhaye ibyumweru 2. Ngo? Nkuhaye ibyumweru 2. Bisobanuye iki byo? Ibindi uzabimenya nyuma. Wowe tegereza, nyuma y'ibyo byumweru 2 uzamenya. Ariko ubanza unkunda, ahantu hose mba niyicariye nawe uraza ukahicara, ubundi uba unkurikiranamo ibiki? Ntawamenya, wasanga narakwikundiye nkaba ntarabikubwira. Ngaho da, nawe se ubaye nka mugenzi wawe Angel. Akira. Uranyishyuye se walayi? Njyewe iyo nkinanye deal n'umuntu ndamwishyura, ni uko cya gihe nashakaga kubanza kureba ko uri umwizerwa. Nyuma nanjye muranyishyuye. Ariko ubundi Tesi, mfite ikibazo cy'amatsiko. Wakwemera gukora ibintu bingana iki kubera amafaranga? Ubu se ni ibiki ntakora kubera amafaranga? Amafaranga erega niyo ya mbere, man. Tesi, ibyo nibyo nashaka kumenya. Ubu hari deal tugiye gukinana. Deal imeze ite se? Noneho irimo ibiceri bya danger, ariko ntuzambere snitch. Ntabwo nakugambanira mwana, wemereza amafaranga dukora akazi. Urabizi Dina ni murumuna wanjye. None se wari ubizi ko afite umugabo? Ni Dina uri kuvuga nzi se cyangwa n'undi Dina? Ni Dina uzi. Ese ko nzi yuko Dina agenzwa no kwihorera, nta bintu byo kuvuga ngo umugabo, amarangamutima n'ibiki n'ibiki, man, izo stuff uri kumbwira ntabwo ziri kumfata. Numvaga hari amakuru bifiteho nk'inshuti ye, ariko ndumva ntayo. Ikintu rero ubundi kwifuza, ndashaka ko ugenda kuri Dina. Ngaho da. Buri kintu cyose akoze ukamugendaho. Amafaranga yo si ikibazo, nzakwishyura. Sha mwana, reka nkubwize ukuri, ibintu uri kumbwira ntabwo bishoboka. Urimo urambwira ngo Dina, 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 ma ntabwo namugambanira tu, ntabwo namugambanira. Twakina izindi deal zose pe, ayo mafaranga nkayarya, ariko ntabwo namugambanira n'ukuri kw'Imana. Si amafaranga wifuza? Mfasha unkorere akazi kanjye, nanjye amafaranga nzayaguha. Ese mana, amafaranga yo kugambanira, man, wapi kabisa, ntabwo nagambanira. Ese Dina wowe uramuzi cyangwa umubona kuri yigendera ukagira ngo? Cyakoza nabonye umuntu wizeye. Ese Tesi, niba wumva udashobora kugambanira Dina ngo ni inshuti yawe, ese kuki we yaguhishe ko afite umugabo da? Cyakoze uramwizera ugakabya. Hanyuma urashaka ko ngukorera iki? Nizere ko utazangambanira. Umugabo ubana na Dina yishe mama wacu. Guki?